abasirikare aho bari hose risipegiti intambara abarwana yo kurwana ku bihugu byabo ndetse rwose kugira ngo umutekano ndetse n'amahoro asabe mu babatuye abo basirikare rero baba bakwiye kubahwa aho baba bari hose uko barara amajoro bataryamye bagakora uko bashoboye kugira ngo umutekano w'ibihugu barimo bararinda bigende neza kandi ababituye bakomeze bagire amahoro arambye aba basirikare rero aho bari hose uba ugomba kubaha icyubahiro kandi ukamenya ko ari abakomando koko uyu munsi n'ibyishingiye kuba nakubwira washaka guhungabanya umutekano w’u rwanda bamaze gupanura mu mpande zigiye zitandukanye ndetse gahunda imwe isigaye akaba ari ukubahiriza oda ubundi ngo bakinjira mu rwanda abo ni abandi abaterankunga bakuru ni evarite Ndayishimiye igise kidi ariwe rwose nk'ubamashyi ya danje ndetse ishaka kuba yashoramo n'amafaranga menshi kurusha undi wese cyane ko n'abashaka kurwanya u rwanda aribo batuye we yamaze no kuba yabahereza ubuturo abagore beza ndetse n'amafaranga intwaro zabo bamaze kuba bazikuramo ubwubatsi biteguye kwinjira mu rwanda aho baca hose aba ni abantu si iby'abasirikare ba efudireri cy'u Burundi bamaze kumena abakomando benshi cyane ku butaka bwa congo bivugwa ko abari bari mu burundi ari bo bakomando ndetse bari barajyanwe muri kongo kuko basa nk'abantu bari batarabona umwitozo uhagije cyane nk'uwaba bakomando woherejwe abakomando ngo bo bafite umwitozo ukakaye ndetse urenze uw'abandi ngo kuba aba bakomando boherejwe muri kongo byo bivugwa ko umusaruro uribuze kuba waboneka kubera ko ngo naba komando karabutaka bakomando watari kandi batojwe neza ndetse kwivuna umwanzi ngo nibyo bitoje barashaka kubanza bahangana n'umutwe wa emuventuro wa ukava kuri ubutaka bwa kongo ku bundi gahunda yaba isigaye n'imwe usibye gufata ubuyobozi bw'u rwanda nk'uko bakomeza kugenda babisubiramo mu mvugo zawo ati gufata u rwanda ntabwo bikiri ngombwa ati mwese murabizi ko dufite igisirikare gikomeye kurasa umujyi wa kigali ni bimwe mu bintu bishobora kutworohera cyane kurusha uko twakorezayo abasirikare ngo bajye bungabanya umutekano w'igihugu cy'u rwanda nyamara nyakubahwa paul kagame we aragira uti ati cyabikoze muzi guseta biragoranye cyane ko ibyo mwavuga mwabishyira mu bikorwa cyakoze birashoboka ko mu mvugo ziteye ubwoba cyangwa se mu magambo iyo gutera ubwawo mu rurimi rwanyu wenda mushobora kuba mwarabyize kurusha intambara mujye muva mu magambo mushyire mu bikorwa twiteguye intambara ntabwo dutinya ibihano kandi aho umuriro waturutse niho tuzimiriza. abagabo bombi bamaze kuba bahuza imbaraga ndetse zikomeye cyane mu guhuza abasirikare babo kugira ngo barebe ko byibuze bahangana ngo n'umwanzi wabo ari w’u rwanda emuventura isa nkaho itakivugwa cyane mu magambo y'aba bagabo basigaye bumva ko umuyobozi wa emuventura atari jenosotari makenga ku bijyanye na gisirikare ahubwo bafite abandi bayobozi bakomeye kandi babafasha ku rwego rwo hejuru ng’ibyo rero ibiri kuvugwa kuri ubu ndetse n'amakuru akomeje kugenda aratitiza ibinyamakuru bigiye bitandukanye si ibyo gusa turibuze kwibandaho muri kongo rdc yamaze kuba yahamya abasirikare babiri igihano cyo gupfa birumvikana nyuma ko n'ubundi bamaze guhamwa n'ibyaha by'intambara bigiye bitandukanye harimo no gufata ku ngufu abagore ndetse n'abana batoya n'ibindi byaha harimo nk'ubwicanyi ibi byaha rero bikimara kubafata bahise bakatirwa igihano cy'urupfu nanone si ibyo byonyine mu mujyi wa Goma nanone hari indi nkuru iri kuvugwayo mu minsi itatu ishize nibwo umusirikare wa sadeke yicaye mu mujyi Goma yishwe n'umusirikare umwe ndetse n'umuturage na rwose baje kuba batabwa muri yombi cyane ko byari bitamenyekanye uwari wahitanye uyu muntu si ibyo byonyine nta ngaru rwose mu bihugu by'abaturanyi by'umwihariko hari n'ubundi muri uganda hari imyigaragambyo ikomeye cyane abenshi bamaze kuba babifungirwamo ndetse biri kuvugwa ko na bamwe bashaka no kuburiramo ubuzima ni imyigaragara iri mu mugabo mukuru w'iki gihugu yakomeje kugenda irafata ibice bigiye bitandukanye ku rubyiruko bagenda bamagana perezida w'iki gihugu ndetse ngo akureho ibijyanye na ruswa cyangwa se abantu bose bashinzwe kunyereza umutungo w'iki gihugu ngibyo rero ibiri kuvugwa ndetse tugiye kuba twakwibandaho muri aka kanya gusa no kuri abarwanyi barwayi bashaka kwinjira mu rwanda bamaze gufata buri kimwe cyose igisigaye akaba ari ukwinjira kuko rero ibintu bimeze aka kanya niba uri mushyashya kurica no kora sabusikirabe aho ngaho ukamenya utwumutuku iburyo bwawe kugira ngo turusheho kubana ndetse mu n'ibiganiro byiza bigenda bicicikana ku ntacyo utiwisho niba nawe usanzwe udukurikira umunsi ku munsi ariko ukaba utarakanda sabusikirabe nawe yikora aka kanya kugira ngo turusheho kubana ndetse mu n'ibiganiro byiza bica aha ngaha ku ntacyo utiwisho wamaze gushyira itafari ryawe ahangaha naho ngaho rero ukamenya utwumutuku iburyo bwawe ahanditse sabu cyangwa se sabusikirabe bikorera ino kugira ibijyanama mungo ndetse n'ibijyanama byiza bigenda bicicikana ahangaha n'ubundi ku ntashotivisho uyu rero ni umwanya mwiza kugira ngo urambure hamwe azi paji z'amakuru mu by'ukuri ni amakuru akomeje kugenda aratetse imbuga nkoranyambaga by'umwihariko mu gihugu cy'u rwanda ndageraho ngo unyemerere unize amatwi yawe reka duheraha rero fr antn kisekii ndetse na mugenzi we evedashimye mu gushora amafaranga menshi ndetse y'amadorari ya amerika muri abarwanyi bashaka kwinjira mu rwanda byavuzwe ko bashora bashoboa kuba baca mu kinigi ndetse ngo bakinjira mu rwanda nkuko no mbere bari baabigerageje bikangauriko mbee ari abasirikare bagira muri mirongo i ababiri bigezeguca mu kinigi bikaza kubapfana ko kuberak basanze urwanda ai iugu agzuijanye n'igisirikare ku ruhande kuko bareberera aha basa nk'abareberera hose icyarimwe by'umwihariko ku mipaka aha ngaha rero mu kinigi bivugwa ko abasirikare bashaka no kuzinjira ndetse ariho baciye bivugwa ko rwose ngo ngo ariho byaborohera guca cyane ko ari mu birunga ibyo ngibyo rwose byo bamaze kuba basa nk'ababikomfirima ariko mu rwanda aho rwose icyo ntakubwira ni kimwe kwinjira birashoboka hari igihe ushobora kwinjira na bwo ubwo burasinze uko biba byagenze ariko gusohoka sinzi ubwo buriya uko wasohoka bamaze kumenya makuru ko uhinjije abarwangi rero bamaze ko bakatiza ndetse ibitwaro bikomeye cyane bashaka kwinjira mu rwanda nk'uko babisabwe na Flex Antoine kisekedi bamaze kwitegura ndetse bamaze ko bahabwa amafaranga ndetse n'abagore mu mujyi wagoma ubungubgisigaye nuko n'ubundi bakora ibyo Flex Antoine kisekedi yabishyuriye cyangwa se yabakoreye ibyo byose cyane ko yamaze no kuba yabasaba ko ababyibuka ko bahindura izina ry'uyu mutwe bakareka kuwita afd rero bagashaka irindi zina ryiza ryatuma ngo bo bahwa ku isi niyo mpamvu rero iki gisirikare kiri gufashwa n'aba basirikare bo n'aba nbaperezida bombi e vitendayishimye ndetse na freki satani kisekdi ari nabyo urwanda vuga ko ibi bintu bitakiynetseksueaeza wese kinjira mu rwanda muibwo buryo ko azahanwa kandi aghanwa bzaawa cyanekbaabriwe cyane aikahundubonak ahundisigaye kiaikwinjira muwandaandimaz kub bashishikarauamaa kubishyira mu mitwe yaokokinjira murwanda bishobokanyamaa bivugwa ko ibyo batekereza byose cyangwa se ibyo bashaka kwishyiramo byose kwinjira mu rwanda h ari ikibazo gikomeye cyane ndetse kuba kubabanabyishyiramo bakabyemeza neza ko bishoboka nacyo ni kibazo gikomeye cyane kwinjira mu rwanda ni ikibazo nubwo bamwe babbona ko bishoboka ndetse bakabona ko ari ibintu biboroheye by'umwiariko no kubitekereza nacyo ni kindi kibazo Felix Antoine kisekedi bamweretse kuba mu rusha ariko nan'ubu nhrnabwo arshyirayo na aracyahanganye ndetse aracyashaka kwinjira mu rwanda uko bwije nuko buke niba kijya niba kijyama by'umwihariko n'abakomando cyane ko basigaye barara mu myitozo ikakaye cyane gahunda yabo ni uko n'ubundi ngo bakuzuza inshingano at Sekedi yaba yarabashinze no kwinjira mu rwanda uko byagenda kose ndetse nabakomando boherejwe muri muri kongo bo kurwanya umutwa M23 cyane ko n'ubundi hari ari gucwak hubundi mu ko M23 yabigiye gufata kivu zombi ngo harebe ko haboneka ubwumvikane hagati ya Sekedi ndetse na m byinshi rero byakomeje kugenda biravugwa by'umbwihariko kuri abarwanyi ati gahunda baza aca mu kinigi ndetse rwose ngo abasirikare bo bamaze kuba bashyirwa ni mu ngengero hafi z'igihugu cy'u rwanda mu birunga baruzuye hari n'ubundi za nyiragongo ndetse utundi duce tugiye dutandukanye gusa by'umwihariko hari hafi rwose ngo abasirikare niho bari gufatira imyitozo yabo mu mashyamba yaho akaba ariyo mpamvu bari kuvuga ko gahunda yo rwose bamaze kuba bayikomfirima neza igisigaye ni oda ubundi ngo bakazingira n'ubwo ari ubwiyahoze siri bwese ikaba iri furegisi santoriniki sekedi bamwereka ko bamurusha ariko ubushoturanyi bwinshi ndetse n'imijinya yabo bakaba baricaye bakiga kuko umusaza akabayobora naho ubundi ibyo bakora byose baberetse ko babarusha kandi bagomba kuba babyubahiriza ko umunsi bazteribuye mu gihe cy'u Rwanda nibwo bazabona umujinya w'umukuru wigigu Rwanda nkuko byemejwe neza n'abantu bag bakomeye ndetse bazibyurugamba bazi niigisigari cy'urwanda ubushobozi bwacyo ku Rwanda waruca ku Rwanda ngo uje gutera u Rwanda bicyo gusa ushobora kubizira ndetseko byagenda kose biragoranye ku biragorane kourrugamba warutsinda barwanyi n'iki wabagiramo nama kuko rero ibintu bimeze reka aha ngaha tujye tubarike n'ubundi ubwiyahuzi cyangwa se wiyahura ntabwo aririrwa reka twigarukire aha ngaha n'ubundi hariya muri congo birumvikana mu mujyi wa guma nibwo rdc yahamije abasirikare babiri icyaha cy'ubugizi bwana bukabije harimo nko gufata ku ngufu abana ndetse n'abagore mu gihe cy'urugamba ndetse no kwica mu gihe kitari ngombwa ndetse bakica abaturage nabyo m ventura ivuga ko yaranira ko byava kuri buri butaka birumvikana abasirikare nk'abo ntabwo bagakwiye kujya mu gisirikare gufata abana mu gihe cy'urugamba ndetse n'abagore ukabafata ku ngufu ibyo ngbyo rwose ntabwo byagakwiye banishijwe rero igihano cy'urupfu bababweni rwose mwebwe nabwo umukwiriye ubuzima ni igihano cy'urupfu abo basirikare bombi uko ari babiri n'ubundi bahamijwe nicyo cya bavuga ko ari n'inshuti cyane akaba arimo mpamvu babikora basanga babigamirie kandi bishimisha ndetse bikavugwa ko atari rimwe sinakabiri babikoze ahubwbajya babikora akenshi ndetse ngo uko byakomeje kugenda barabibashinza ndetse by'umwariko n'inshuti ze cyane ko nubundi bafatiwe muri ibikorwa bikorwa bari bamaze gufata umuntu ku ngufu ubundi barangije bahita banamwica birumvikana ko nibikorwa by'ubugizi bwanabi na bikorwa n'aba basirikare niyo mpamvu rero kuba bafashwe bagahita bahanishwa ikijyano abenshi bavuze ko rwose bikwiye gusa bandi abo bavuga ko bidakwiye ariko arikurebye nibyo bakoze benshi bavuze ko kabisa igikorwa kaisa ikiiarigikorwa kigombacyakubahrizwa kandi mu mugihe gitoye rero ibintu bimeze hariya nanone mu mujyi wa guma hari abaturage Umuturage umwe n'umusirikare bagize gucya ubwo umusirikare wa sadec yaravuye ngo gusambanya umugore w'uwo musirikare abaraza kuba babimenya ari butane ijoro aza kuba yatangirirwa n'umusirikare umwe wa congo frds umwe ndetse bivugwa ko afitanye isano n'uwo musirikare batangiriye uyu musirikare wa sadec baramukubita paka ashyizemo umwuka nyamara yarashyize isaso rimwe abantu gusa byumvikanye rimwe cyane ko n'ubundi muri congo uburyo bwa ngo mpahura ibintu by’amasasu cyangwa se n'ubundi sasu kuvuga wumva ko ntabirenze nyuma y'aho ngaho bukeye mu gitondo aribwo basanze umubiri w'umusirikare muri rigori abasirikare bashinzwe inyireperereza ku bijyanye n'ibya gisirikare batangiye bashaka abakoze iki cyaha ariko byaje kuba byamenyekana kugeza igihe bakoreye otopu cyangwa se umuntu waba warakoze kuri uyu mubiri w'umuntu abajije kuba batabwa muri yombi ku munsi w'ejo kugeza na n'ubu ngubu ntabwo baramenyekana icyo bari gutangaza ariko gutabwa muri yombi ibyo bamaze gutabwa muri yombi nk'uko rero ibintu bimeze hariya ku butaka bwa kongo nambara bashaka kwishyura ku rwanda n'ubwo bitoroshye kandi bamaze kuba bafata gahunda ariko ntabwo baratangira kwishyira mu bikorwa

yabura kuba yaganira ndetse n'intambara zishobora kuba zasa nk'izihagaze ukuntu

ijana bamaze kuba batabwa muri yombi uwni umubare wakozwe hakiri kara hagana mu masatanu birumvikana kugeza nko ubungo bashobora kuba bamaze gutabwa muri yombi nkabantu magana atanu hari n'ubundi muri uganda byinshi byakomeje kugenda rero biravugwa ndumva rwose akanya tumaze kuba twasesengura byose buri kimwe wumvishe uko ibintu bimeze bitewe n'aho uri rero igitekerezo cyawe kirakenewe aho ngo nk'akamenyetso k'umutuku ibyo bwa wanditse sabekerebu niba uri mu cyatsi kuri cano akaba ari ubwa mbere wari ubanye natwe wahisemo neza niba rwose ubwo amaze gukanda sabekerebu aho ngaho akamenyetso k'umutuku ndetse rwose nk'usaba no gukora aho ngaho kukazogera igitekerezo cyawe ndabangisoma gatanu ku kandi